Kuruzaga imyumbati mu buryo busanzwe bwa gakondo uduhurugana kasava kinazi ubu ifu yacu irajya no mu mahanga kandi kiro kikubyishura 50 kuyo cyaguraga mbere ya Jenoside se twavuga iki twareka iki icyo saba abanyaruhango bajya ruhango ku itariki enye z'ukwezi kwa munani kugira ngo dukomeze dutere imbere tuzamurane tuzatore Paul Kagame Nyakuwa Paul Kagame oye! Kongere tumutore tuzamutore. Nyakuwa chairman akarere ka Ruhango mwaje mu uyu munsi karasobanutse. Politike nziza y'umuryango FPR Inkotanyi yatumye imiyoborere iha gaciro abaturage baratekanye bafite agaciro uyu munsi nta kibahungabanya mugi wa Ruhango wari amategura nayashaje ufite urumuri rutamurikira n'abari mu nzu uyu munsi uratuwe ufite inyubako nziza imihanda myiza ya kaburimbo amatara uretse no mu nzu z'abaturage no ku muhanda arahari ku buryo bigorana gutandukanya ijoro n'amanywa Nta muturage wa Ruhango ugiterwa ubwoba na fagitire yo kwa muganga kubera ko ayo mavuriro yose basanga akasanga abakozi babitojwe ariko bafite n'ubwisungane mu kwivuza butuma bishyura badahenzwe Nyakubahwa chairman hari byinshi twagezeho twishimira ariko turashaka Ruhango itari yingiye hari Ruhango twifuza hari Rwanda twifuza watugejeje kuri iyi ntambwe turamuzi turamufite kandi yarabitwemereye ko tuzagira hatarahangaha impamvu navuze ko ari umwanya wo kwishima no guhiga imihigo y'icyiciro kiri imbere nuko ku itariki ya kane z'ukwezi kwa munani nkuko byavuzwe tuzajya guhamya neza ko u Rwanda twifuza dushaka ko intore zindusha intambwe izatomeza kutubera ku isonga ndashimira RPF icyizere yigirira kandi yakomeje kungirira yewe ubwanjye niyo mpamvu mpagaze hano kugira ngo nongere kubitari ibanga ko ndi umukandida wa FPL murakoze iyo migabane imigambi rero ya FPL niyo turi hano kwizihiza kwishimira no kwitangira mu bikorwa biri imbere yacu nagira ngo mvuge ngo niba mukurikira amakuru neza hirya no hino abanyamakuru bagira uburenganzira baranabukwiye ariko nagira ngo mbabwire ko atari bo bonyine bakwiriye uburenganzira n'abandi babufite nabo bandika nabo bavuga
uko bavuga kose nabo bafite uburenganzira barandika bakavuga ngo aya matora y'u Rwanda nta matora arimo kuko tuzi ikizayavamo ariko je rwose biranshimije kuba tuzi ikizayavamaho ikizayavamo uwajya akabeshya akavuga ngo nta kizi bakavuga ngo uko kwirengagiza niyo politiki nziza niyo demokarasi barabeshya reka nkubwire impamvu ikizayavamo cyamenyekanye mu kwezi kwa 12 mu bihumbi 2015 buriya hajya kuba impamvu ya referendum kaba ikintu cyasabwe na miliyoni enye z'abantu bazatora kikageraho kigera bikagera muri referendum bigafata hafi ijana ku ijana ubwo se ubundi kizavamo ni iki rero byaba ari ukubeshya iyo politiki yo kubeshya ntabwo iba mu Rwanda ibaho handi baba byongereye kuri iyo referendum amapariti maze kubasomera hano umunani yashishoje agahitamo kuri ubu gufatanya na FPR bikiyongera kuri kwa mukono kuri amasinya yasabye referendum iranga kuri miliyoni enye ubwo urumva igisigaye ari ikize no kuza hano kuza kuganira namwe kubonana namwe no kubizeza ko tuzafatanya intego yo kubaka iki gihugu nk'uko bisanzwe tugakomeza tukagera no kuri byinshi birenze ibyo twagezeho nokuza kubabaza ngo yanzira yatugejeje kuri referendum nibyavuye muri referendum nibyiyongereyeho by'amashyaka twafatanije niko bikimeze niba ariko bimeze urumva amatora yararangiye
kubaza ngese umukandida wa FPR abanyamakuru navugaga badafite uburenganzira bonyine n'abandi barabufite natwe turabufite barabaza ngese Kagame numukiza numunyagitugu bakarangiza bavuga ko ari umunyagitugu Okay. Niba baje hano cyangwa nabasabye referendum nabayitoye uko byagenze niba koko barabikoreshejwe ku gitugu then icyo ndakemeye ariko icyo bibeshyaho nuko bo badatora barabigerageje batoranya bakandida bashaka bagashaka mu banyarwanda bo bashyira imbere ariko bakibagirwa ko badatora babashyira imbere hariya bamara gusanga ntawo bari inyuma nabo bakabata bakigendera ariko izo politiki turazizi niko zisanzwe hari ibindi hirya no hino biba niko byabaye ariko hano mu Rwanda ndashaka kugaruka kuri bya bindi by'u Rwanda by'umwihariko bwa budasa bwacu ibyo dukora rimwe na rimwe abandi ntibabyumve abandi batari abanyarwanda ntibabyumve ariko niba batanabyumva niba amatwi atabaha ngo bumve nibura amaso nabahe nibarebe aho abo kugira ngo babure amatwi babure n'amaso naho amaso arereka amaso yarakwiye kubabereka aho abanyarwanda bavuye kandi n'ubundi abo bandi bahashyize abo bandi nibo bashyize abanyarwanda aho bavuye abo ngabo birirwa bavuga ubusa nibo bagereje u Rwanda aho ruvuye icyo bari bashigaje ubundi yabaza kuba abantu bashyira mu gaciro byari ukwifatanya n'abanyarwanda aho bageze n'aho bashaka kujya Se tu tore